ubwo ikipe ya APRFC yishimiraga igikombe cya 22 cya shampiyona yari itwaye, bamwe mu bayoboraga Rayon Sports bagaragaye muri stade batumiwe mu rwego rwo kwifatanya na APRFC kwishimira agahigo ikomeje gukora. Nyuma y'ibirori, abanyamakuru begereye Muhirwa Freddy wabaye Visi Perezida cyangwa wungirije mu ikipe ya Rayon Sports mu byo yatangaje. Kindi ubwo rero APR uyu munsi yadutumiye, natwe tugiye gukora ibishoboka muri Rayon Sports umwaka utaha nk'iki gihe tubatumiye no kugira intego. Namwe murabizi twigeze kubigira, twiha intego kandi tumara match 20 tudatsinzwe. Ni ibintu rero bishoboka, natwe twabigezeho kandi nabo babiri bakoze ibirenzo, ariko natwe tuzakora ibindi. Icya mbere ni urukundo kandi abantu bagashyira hamwe, kuko burya ntihategura perezida, ntihategura abakinnyi, hategura bose muri rusange. Iyo muri hamwe byose birashoboka. Icyo gihe rero natwe reka dushaka uko twashyira hamwe kandi bizakunda. Ubu ntabwo twavuyemo ahubwo nk'uko mwabyumvise, kandi abanyamakuru mwahawe icyo gihe interview nibaza ko mwabaje ibyo mushaka. Badusabye kujya ku ruhande bakareba ko sistemu yakora. Mu by'ukuri rero ubwo hagiye kuba evaluation, turebe se sistemu yarakoze cyangwa ikenewe ko hari izindi mbaraga zajyamo. Ayo nibwira ko n'ubuyobozi bwabibonye, kandi abantu bose bamaze kubona ko hari icyo babonye, nibwira ko buzabireba twese tugahuza. Nibwo bwanyu bireya ziba ari inshingano z'ubuyobozi, ariko twese nk'abakunzi ba Rayon Sports ikipe turi mu maraso, ntabwo bisaba kubitekereza, buri muntu wese arabizi, buri muntu wese azakora igikwiye kugira ngo ikipe igarure ubuzima. Natangiye kugikora icyo gikwiye kizakorwa nta kuntu waba utabitekereza urumureyo. Kugeza ubu ngubu navuga ko harimo natwe ku bwacu kureka ngo ubuyobozi bwerekane sisitemu, kuko hari sisitemu ya kera, hari niyo bashakaga kwerekana. Ariko ubu ndibaza ko buri wese amaze kubona ese hakora iyihe, kugira ngo kuko icy'ingenzi amakosa arakorwa muri ekipe, ariko icy'ingenzi iyo utwaye igikombe nk'uko burya amakosa yose arasibangana. Nari yarujya ubona ko Perez agira amakosa, ariko iyo batwaye igikombe byose birasibangana. Rero icyo dukeneye muri Rayon Sports kuvuga ngo yose kuvuga ngo nde ni igikombe nk'iki ngiki. Nibaza ko kenshi byo hari ukuntu binavugwa n'abanyamakuru, sinibaza ko ari umuntu ku giti cyo bivuga, nibaza ko umunsi atabivuga, kuko icy'ingenzi akeneye ni igikombe. Nawe burya kuvuga ngo abahoze ngo abari ubu ngubu, urabona abafana ba APR uyu munsi barishima, nanjye ho narindi nari nkeneye kwishima nkuri igikombe. Nawe nuko nguko, intego yacu twese ni ugutera igikombe, utagiteruye burya ibindi biba ari amagambo. Yindi ngo barebe ko yakora, ariko iyo wabanye n'abantu neza buri gihe bakwita papa n'ishema, ni ryo shema ry'icyuba waraharaniye. Murabizi hari igihe twaharanye tugera muri 1/4 dutwara ibikombe, kandi n'ubu birashoboka. Ndibwira ko ni iryo ni ryo shema umuntu aba akeneye kumva ashimirwa n'abafana ko hari ikintu cyamushimishe ku buyobozi. Buriya kenshi jyewe sinkunda kunenga umuyobozi wa Rayon Sports, kuko ni inshingano ziremereye kandi zikomeye burya bafite. Numva ko umuyobozi aba yakoze ibishoboka, ariko buri gihe hari icyo ndashobora kuza kongeramo. Ubwo rero njye mbona imiyoborere icy'ingenzi wabonye abantu bishimira, kuko ntabwo ari wakoze kubana nanjye. Nagusaba kandi like na subscribe ibyo abanyamakuru agezweho, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wakandika muri comment. Urakoze, ugira ibihe byiza.